Bene data bakundwa bwoko bw'Imana muri Kristo Yesu, nongeye kubasuhuza. Imana yacu ihabwa icyubahiro kuba itugiriye ubuntu bwo kugera mu mpera y'umwaka w'ibihumbi 2020. Wari umwaka yenda nubwo mu minsi mike aribwo tuzavuga ayo magambo mu buryo buhagije, ariko n'umwaka mu gifaransa bita historique. Twahuye n'iki cyorezo cya coronavirus ndetse n'ibindi bibazo. Ndibuka ko mu gihe cyo mu kwa gatatu tumaze kumva yuko amatorero afunzwe kandi ko abakristu batazongera guterana muri rusange kubera iki cyorezo, byabaye ngombwa ko dusenga Imana kugira ngo turebe ukuntu twakomeza kugezaho abantu ubutumwa bwiza, yewe dukoresheje n'ibikoresho by'itumanaho harimo telefone. Njye nahisemo rero gukoresha WhatsApp. Nkaba nibuka rero yuko kuva mu kwezi kwa gatatu inyigisho zose Imana yakomeje kuduha kugeza ku bantu ari inyigisho zifite icyo zigamije kugeraho, guhindurwa mushya. Nkaba rero nifuje n'iyo gahunda ko turangiza uyu mwaka tuganira ku iri jambo ry'Imana nk'uko tugiye kubisoma mu byanditswe bibiri. Turahera mu gitabo cyo Kuva ibice 15 umurongo wa 26, aho Bibiliya ivuga ngo Uwiteka arababwira ati, nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe, ugakorera ibitunganye mu maso yayo, ukumvira amategeko yayo, ukitondera ibyo yategetse byose, nta ndwara nzaguteza mu zo nateje Abanyegiputa, kuko ari jye Uwiteka ugukiza indwara. Ubutumwa bwamanutse mu kanwa ka Mose, ari Imana ivuga ibwira abantu benshi, ariko iyo usoma neza urasanga ubutumwa bwerekeye umuntu umwe. Nugira umwete ugakora, ukumvira, ukitondera ibyo nategetse byose, nta ndwara nzaguteza. Imana ishimwe. Muri Yeremiya ibice 33 umurongo wa 6 naho haravuga ngo, ariko nzabazanira kumera neza n'agakiza kandi mbakize, ndetse nzabahishurira amahoro n'ukuri bisesekaye. Imana ishimwe. Bene data bakundwa, nta disikuru nziza nari numva imeze nk'iy'Imana. Imana iyo ivuze ivuga ibiri byo, ivuga ibiriho, kandi ikindi ni uko imvugo yayo iherekezwa n'ibikorwa nyabyo, ibikorwa bigaragara. Iyo dusomye urwandiko rw'Abaheburayo cyane cyane mu bice 12, hatubwira yuko Imana yavuze imisozi igahinda imishyitsi. Nta jambo ry'Imana rijya rimanukira ubusa. Hari imvura igwa ikabyara imivu n'isuri, ndetse abantu bagashoberwa, ariko iyo Imana yavuze siko bimera. Imana ivuga ifite impamvu. Ntabwo disikuru y'Imana imeze nk'iy'abantu. Abantu bavuga amadisikuru, abanyapolitiki bakunda kuvuga ibintu n'ibindi, ariko ugasanga ibyo bavuze byose batabyubahiriza. Muri aya magambo tumaze gusoma, Imana iri kutugaragariza ibyo ishaka kudukorera. Y'iri jambo ry'Imana rikiba
cyangwa se riba ryaragenewe gusa Isirayeli nk'ubwoko bw'Imana, ntabwo uyu munsi tuba dufite uburenganzira bwo gusoma ibintu byabayeho, ariko byandikiwe kugira ngo na Isirayeli yo mu buryo bw'umwuka, biriya mu gitabo cy'Abaroma ibice 2:28 batubwira ngo umuyuda nyakuri, Isirayeli nyayo y'ukuri, Isirayeli y'umwuka. Ni ukuvuga ko hari amagambo rero aratureba no muri iki gihe. Imana iri kutugaragariza ibyo ishaka kudukorera, irimo kuduhamagarira agakiza, irimo kuduhamagara mu ivuriro ryayo, iri kutwinjiza mu iriba ry'ubuntu bwayo mu mutima wa Kristo Yesu. Imana iri kutubwira ko mu mutima wonohereje kubakiza haracyarimo umwanya. Yewe nawe wumva ubutumwa ukagira ngo ni amagambo gusa, Imana iracyaguhamagarira kukwereka yuko umwanya wawe uri mu mutima wa Kristo. Haleluya. Aya magambo aturutse mu ijuru, avuzwe n'Imana umuremyi, Imana yakuremye, Imana ikubeshaho, Imana ikikurinze kugeza ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 12 2020. Imana ikuzi neza, ishaka kukuvana ku izima, ishaka kukugira mushya ndetse no kuguhindura. Umwuka wera ategereje ko aya magambo akwinjiramo ukayizera, kugira ngo nawe ukwinjize mu mashini y'urucuriro rw'Imana, ariho nita mu mutima wa Kristo. Haleluya. Iri jambo ryo mu Kuva 15:26 nkunda kuryita mu gifaransa les 4 si de Dieu, cyangwa se ibyo twavuga mu rurimi rwacu ibyitonderwa 4 bituma Imana itwitaho ikadukiza. Icyitonderwa cya mbere ni ukugira umwete wo kumvira Imana. Icyitonderwa cya kabiri ni ugukora ibitunganye cyangwa se iby'Imana ishaka. Icyitonderwa cya gatatu ni ukwita ku ijambo ry'Imana cyangwa ku mategeko yayo. Icyitonderwa cya kane ni ukwitondera ibyo yategetse. Ibyo byitonderwa uko ari 4 bituma tutandura cyangwa se tuticwa n'indwara z'Abanyegiputa. Haleluya. Ibyitonderwa 4. Abantu benshi bahora basaba Imana umugisha. Mana mpa umugisha, Mana ngirira neza, Mana niwumve gusenga kwanjye. Nkunda kwitegereza kuko rwose muri iyi minsi ndi kwifuza kwandika byinshi ku byo ndi kwiga ku Mana, kugira ngo no mu gihe ntazaba ndiho iby'Imana yampaye kumenya bizagirire neza n'abazadukurikira. Hari igihe rero iyo ndi kugenda nk'uyu mujyi wa Kinshasa, ubona umuntu azana, ubona umubyeyi aje yikoreye umufuka wuzuye ibyaje gucuruza, ubwo agatunganya ameza ye, yamara kuyatunganya agashyira ibyo acuruza ku meza, noneho ukabona arambuye amaboko arebye mu ijuru aratangira asenga. Ndakeka ko ibyo aba ari gusenga aba ari ukugira ngo Imana imwohereze abakiriya.
mu matorero naho niko bigenda. Mu byumba by'amasengesho nta sengesho riruta kumva uko umuntu ari gutakira Imana avuga ati Mana mpumugisha. Ntabwo ari isengesho ribi gusaba ko Imana yatugirira neza ikaduha umugisha, ariko nkurikije iki cyigisho turimo, hari ikintu abana b'Imana benshi bakunda yenda kwirengagiza kubera kutabimenya. Ni ukwirengagiza ibi byitonderwa. Urashaka ko Imana igukiza, urashaka ko Imana yita ku muryango wawe, yita ku bibazo byawe, mbese ugira umwete wo kuyumvira, mbese ukora ibitunganye, mbese wita ku mategeko yayo, mbese witondera ibyo yategetse. Bene data, burya umuntu ni umurwayi utiyizi. Dukeneye guhura na muganga witwa Yesu Kristo. Hari ibintu biturimo byinshi, yenda hari ibyo tuzi, hari n'ibyo tutazi, ariko ndagira ngo iri jambo ry'Imana turi gufatanya kumva ritume ukora ibyo bita mu gifaransa diagnostic, cyangwa se kumenya ibintu bikurimo, ibintu bimeze nk'ibirwara byakokamyemo bikumazemo igihe kuva wavuka, warabivukanye, urabikurana, ndetse uba pasiteri ariko ufite ibyo birwayi, uba umuhanuzi ariko ufite ibyo birwayi, uba umukristo ariko ufite ibyo birwayi, witwa umuririmbyi uririmbira Imana nk'uko Dawidi yaririmbiraga Imana ariko ufite ibyo birwayi. Oya, twimenye. Nitutimenya, tunasabe n'Umwuka Wera aduhe byibuze kwimenya agace. Twirinde kubeshya Imana. Umuntu ni umurwayi utiyizi. Umuntu wese, nanjye uri kubabwira, dukeneye muganga. Nkunda kumva abantu batuye mu bihugu byateye imbere bavuga bati hano rwose aho turi ubuvuzi bwateye imbere, ariko nk'aha ngaha iwacu muri Afurika, yewe we, ibirwara turwaye ntibigira akagero, kandi no kwivuza twivuza mu by'ukuri birasekeje, wagira ngo ni ubupfumu dukora. Dukunda kwivura magendu. Umuntu kuko azi yuko arwaye malariya, azi yuko nanywa kinini biba bimuhagije kugira ngo akire. Ubwo rero nta muganga akeneye, we yigize umuganga we. Ndi kubona rero no mu buryo bw'umwuka abantu benshi baramaze kwigira abaganga b'indwara zabo, ariko badasobanukiwe neza icyo bagomba gukora. Ntabwo Imana ikiza umuntu utiyumva mu indwara runaka. Gusaba Imana ngo igukize ariko utazi icyo urwaye ndetse utababajwe nuko umeze, iryo sengesho ni nk'iry'umufarisayo. Burya Imana ivura umuntu wisuzumye akamenya inenge ze. Ndavuga inenge mbi, ubanza habaho inenge nziza kanani. Umuntu akamenya intege nke ze, akamenya ibyaha bye, ahora yihana ariko ntareke, amakosa ahora agwamo. Aba bakristo benshi babaye nk'ikinyoni mu gifaransa bita Phoenix. Rwose iyo wize ubu, iyo ugiye mu bumenyi ukiga iby'iyo nyoni yitwa Phoenix, biratangaje. Abahanga bavuga yuko iyo nyoni ipfa
ariko ikazuka, donc ihora ipfa ikanazuka. Niko n'abakristo rero bameze, ni abapfu bivura. Oya, hari uburyo twagombye guhindura. Ninde wajya guhura na muganga we ariko ntatange ibimenyetso by'uburibwe bwe cyangwa se by'indwara ye? Muganga yagufata nk'umusazi ugeze muri bureau de consultation, noneho kugira ngo umubwire symptome cyangwa ibimenyetso by'ibyo urwaye, ukicecekera ukigumira aho ngaho ngo mvura. Arakuvura iki se? Abantu benshi bahitamo guhisha indwara muri bo. Kera tukiri muri Tronkome ahitwa Ikibogora, ndibuka umuhungu warwaye ikibyimba akirwara ahantu hari hagati y'amaguru. Ubwo twabaga turi mu ishuri tutari kumwe nawe, kugeza ubwo umuzungu wari directeur wacu watubaje ese kanaka ko atakigaragara. Tuza kumenya yuko yamaze iminsi igera kuri 4 yibera aho twaryamaga muri dortoir, adasohoka, adashobora kujya kwiga, adashobora no kurya. Yaragiye gupfa kubera ko nta n'umwe muri bagenzi be, yewe no mu nshuti ze, yifuje kwereka ubwambure bwe n'icyo kibyimba cye. Ubwo kimurembeje, kimumereye nabi ku munsi wa 4, nibwo turyamye nijoro yatatse ngo kiranyishe we, twese turahurura. Ubwe niwe wifatiye ikabutura arayijugunya rwose, asigarira aho ngaho. Tubonye icyo kibyimba duhita tukimena, amashyira amuvuyemo, twumva umuntu ariruhukije. Nta kintu kijya kimbabaza nko kubona abakristo benshi bifuza kubona ibitangaza by'Imana mu mibereho yabo, ariko nta n'umwe muri bo wifuza yuko Imana yamukiza ibintu ikamuvanamo ibintu biri mu mutima we. Bene data bakundwa, isi ya none yuzuyemo indwara yatejwe na virusi y'icyaha. Imiryango myinshi irarwaye, ibihugu birarwaye, amatorero ararwaye. Muri za koperative ni indwara gusa, muri za entreprise ni indwara, mu byo dukora, mu mashuri, muri za universite, mu mirimo, hirya no hino abantu bararwaye. Ibi rero byatumye mfata igihe cyo gusenga no kwiga kw'aya magambo, sanga ko ari ngombwa ko tugerageza gukora diagnostic cyangwa se kwiga ku ndwara zimwe na zimwe zateye abantu, cyane cyane abakristo, tukareba uko ziteye n'uburyo ki twazirwanya. Ni iby'ingenzi. Hari ijambo nkunda kumva hano ndetse no mu isi hose ngo geste barrière, ni ukuvuga bya bindi tugomba gukora kugira ngo turwanye corona. Ko umuntu atagomba gusuhuza, ko umuntu agomba gukaraba, agapfukamunwa. Simbizi, njya nibaza ntese kwako gapfukamunwa kari kudufasha, ibyo tutabihagararira kuko atari domaine yacu. Tuzabona agapfukamutima ryari, cyangwa se za mesure barrière z'umutima, z'ubugingo, ese aho zo turazubahiriza? Kuki abanyapolitiki bo mu isi bashishikajwe na coronavirus, ariko twabakozi b'Imana cyangwa se amatorero y'Imana
akaba adashishikajwe no gushyiraho za mesure barriere z'ibi birwara n'ibyorezo byishe imitima y'abantu benshi. Ngiyi inshingano rero nihaye yatumye muri iki kiganiro ngiye kubarondorera indwara zimwe na zimwe. Njye rero nazibonye mu bice bitatu. Hari indwara zigaragara, hari abakristo barwaye ku buryo rwose no mu buryo busanzwe bw'umuntu ushobora kubona ko umuntu arwaye ibi n'ibi. Tugiye kureba rero indwara zigaragara. Izo ndwara zigeze ku 8. Indwara ya mbere niyo kutagira icyo umuntu yitaho. Mu gifaransa niho byumvikana neza, indifférence. Kutagira icyo umuntu yitaho. Turabireba rero. Hari indwara ya kabiri nise imyizerere iyobye, donc fausse spiritualité, kugaragaza yuko uri umukristo kandi rwose utari we. Hari indwara ya gatatu bita kwinangira umutima, kandi izi ndwara nizo mu itorero. Ntabwo ndi kuvuga ibintu byo hanze kuko ntabwo ndi umushakashatsi, sinize iby'ubuganga, ibyo ndi mu murimo w'Imana. Ubwo yenda urashaka kubigereranya n'indwara zo hanze, byaba byiza yuko ajya ku muganga usanzwe akamubaza iby'indwara n'ukuntu izo ndwara. Nibyo ndi kuvuga n'indwara z'umwuka, kwinangira umutima, aribyo bita incrédulité mu Gifaransa. Hari indi ndwara bita ubwihebe, aribyo bita mu Gifaransa découragement. Indwara ya gatandatu ni ugukeka, aribyo bita mu Gifaransa soupçon. Indwara ya karindwi ni ubusambo bw'ibiryo ariyo bita mu Gifaransa gourmandise. Turaza kubivugaho ariko kugira ngo ntabyibagirwa. Wari umugabo wari utuye Gitarama wakundaga inyama yakundaga inyama cyane. Noneho ngo hari umuntu yari yaragiriye neza mu buzima bwe, amuha umunsi aravuga ati nzaza kuguha inka. Murabona rero mu mihango y'iwacu ya kera, iyo umuntu yahabwaga inka yagomba kwenga, agashaka amayoga, agahamagara abantu bakanywa bakarya. No kuvuga rero yagiye mu matungo yafata ikimasa cyiza, nawe arakibaga ati uyu munsi umuvandimwe ari bunzanira inka, reka nanjye muzimanire neza. Ubwo abaga ikimasa mu masaha mu gitondo. Rero mbere y'uko umuhango wo kwakira inka uba, umugore ari gukaranga mu isafuriya, amavuta ari kuva curururu. Amaze gushyiramo akunyu rwose, inyama za mbere zitangiye kumuka. Umugabo rero yari umunyamerwe cyane, aravuga ati nyaboneka, nubwo ndi gutegura ikigonyi cyangwa se aho nakirira abatumirwa banjye, njaburira umunopfu umwe rwose, umpe intongo y'inyama. Umugore ati zirashyushye cyane rwose, zahiye kandi uri buzirye, yewe ni nyinshi cyane. Ati reka ndapfuye rwose, amerwa aranyishe. Uwo mugabo rero yari ari gutunganya intebe z'aho abashyitsi bicara. Yinjira mu gikoni, we ubwo ashora amaboko mu isafuriya cyangwa mu nkono, afata intongo y'inyama, none ayijugunya mu kanwa uko yakaba, atangiye gutapfuna. N'ubushyuhe n'umuriro, amarira atangira kumushoka mu maso. Ubwo yumva n'abantu baje bari kuririmba ati ya, n'abashyitsi baraje. Atangira kumira bwangu, ya nyama, ya ntongo y'inyama aho yakamanutse, imuhagama mu muhogo, yanga kumanuka.
ngo uwo mugabo rwose yikubise hasi, bamujyanye kwa muganga ahita apfa. ubwo murumva yuko inka bamuzaniye yakiriwe nta byishimo bikiri mu rugo. Turabivugaho rero, ubwo ni ubusambo bw'ibiryo aho bita mu gifaransa gourmandise. Indwara ya karindwi ni ukurwanyana, aribyo bita rivalite. Iyi ndwara irakomeye cyane mu matorero, cyane cyane no mu miryango. Indwara ya munani igaragara mu bantu ni uburangare cyangwa se distraction. Ni ukuvuga ko muri iki gice cya mbere cy'indwara zigaragara nagerageje gushyira hamwe izi ndwara 8, ariko umuntu akoze ubushakashatsi ashobora kubona izindi ndwara zitari nkeya. Igice cya kabiri ni indwara zihishe mu muntu. Nabonye mwe 5. Hari ubunyamwigendaho, donc umuntu kuvuga ngo ni njyewe, aribyo bita mu gifaransa ego spirituel. Donc umuntu aba yibona ko ari we wenyine ubaho adakeneye abandi bantu, ubunyamwigendaho. Indwara ya kabiri ni ubwibone, ari bita mu gifaransa orgueil. Ibyo bintu biba mu mutima w'umuntu, ntabwo bigaragara. Indwara ya gatatu ni ubuvange bw'iby'Imana n'imigenzo, mélange de la spiritualité et la culture. Indwara ya kane ni ubunebwe, aribyo bita mu gifaransa passivité cyangwa se paresse. Indwara ya gatanu ni ugukunda ibintu mu buryo burenze, amour excessif de bien. Mu gice cya gatatu aricyo turi burangirizeho, turabonamo indwara zokamye mu mutimanama. Izo ndwara noneho ntabwo zihishe mu muntu gusa mu maraso, ahubwo zihishe mu mutima rwose imbere. Nagerageje kubonamo indwara zigeze kuri 6. Indwara ya mbere ni uburyarya, aribyo bita hypocrisie mu gifaransa. Indwara ya kabiri ni ishyari, jalousie mu gifaransa. Indwara ya gatatu ni ibinyoma, mensonge mu gifaransa. Indwara ya kane ni urwango rw'iby'umwuka, aribyo nise mu gifaransa dégoût spirituel. Indwara ya gatanu ni ubugome, la méchanceté mu gifaransa. Indwara ya gatandatu ni ugukunda umuryango cyangwa ubwoko bwawe mu buryo burenze gukwemera, donc attachement excessif à la famille et à la tribu. Bene data bakundwa, murabyumva rero yuko Imana ishaka ko buri muntu wese amenya indwara arwaye, noneho akinjira mu ivuriro ryayo akajya kubonana na muganga Kristo Yesu azi neza icyo arwaye. Icyo nababwira cyo, ijambo ry'Imana niwo muti nyawo wa buri ndwara, kuko tugiye kubyiga. Nuryumvira urakira, ariko nutaryitaho uzakomeza kubarwa mu barwayi cyangwa se mu banyegiputa. Ubuntu bw'Imana butegereje ko wumvira. Donc ubuntu bw'Imana bwo burahari rwose. Imana yatugiriye ubuntu, ariko irashaka yuko natwe twumvira, noneho ubwo buntu bw'Imana bugakora. Muri cya gice twasomye cyo mu Kuva 15 umurongo wa 26, uhereye ku mirongo yo hejuru, wasanga hari amazi bahuye nayo yitwa amazi y'Imara. Ayo mazi yari gukomeza kurura iyo Mose atumvira Imana ibyo yamubwiye, akayajugunyamo igiti nk'uko Imana yamubwiye. Nagize igitekerezo rero, nubwo nawe wakwigana Mose ugatutira ibiti byo mu mashyamba yo mu isi yose, utabwirijwe ubutumwa bw'umusaraba ngo ubwemere kandi ubizere, uzarangiza iminsi yawe yose yo kubaho uri umurwayi. Dusangire rero ubu butumwa bwiza, bituma uyu mwaka tuwurangiza mu migisha itagabanije y'Imana. Kuko turi kumvira ibisabwa mu kwirinda coronavirus, nyaboneka dushaka Uwiteka Yehova Rafa
adukize indwara n'ubusembwa bwazo twatewe n'icyaha cya Adamu. Mu kanya rero, nyuma y'ubu busobanuro maze gutanga, turareba igice cya mbere cyerekeye indwara zigaragara mu muntu. Muri iki gice cya mbere cy'indwara zigaragara inyuma, rwose dusanga mu bana b'Imana harimo abantu benshi batagira icyo bitaho. Ubagira inama ntibaziteho, ubaha gahunda ngo tuzasenga ku munsi runaka, hazaba amateraniro ku munsi runaka, hari umukozi w'Imana tuzakira, turi gushaka gukora ibi n'ibi mu itorero ry'Imana, dukeneye ibi n'ibi. Ubwo rero umuntu urwaye iyo ndwara yo kutagira icyo yitaho, yewe we, nubwo wamubwira uri kuvuza n'ingoma cyangwa uri gucuranga inanga, ntacyo biba bimubwiye, kuko wagira ngo umutima we wazindukiye ahandi hantu, ntabwo ukiri aho ngaho. Iyi ndwara rero yo kutagira icyo umuntu yitaho ituma umuntu nta kintu yitaho. Uwo muntu urwaye iyo ndwara abona ko ibintu byose nta kamaro bimufitiye. Gahunda mu itorero nta kamaro bimufitiye, kujya mu materaniro ntacyo bimumariye, kujya gusenga ntacyo bimumariye, kumvira umuntu uri kumugira inama nziza ntacyo bimumariye. We afite ibye, yamaze kubona yuko hari icyo bimumariye. Iyo umukristo rero atagira icyo yitaho, aba ameze nk'aho umutima we usinziriye, byose arabyirengagiza. Kugira ngo rero umuntu wizihiye iyi ndwara yo kutagira icyo yitaho ashobore kuyirwanya, agomba kujya mu ivuriro rya Kristo rwose, akabwira Kristo ati, rwose wa Mana we, uko nteye uku nguku birababaje, nta kintu njya nitaho. Umuntu ashobora gusenga akarira, ndi kumureba, ndi kumwitegereza, njye ntacyo bimbwiye. Umuvugabutumwa ashobora gutangira akavuga ubutumwa, abantu bose bakarira bagahogora, nicaye aho ngaho, ariko jyewe ntacyo bimbwiye. Jyewe nshobora no kujya mu matanga, abantu bari kurira, bari kuvuga ati uyu muntu yari ameze gutya, bakatugira inama, ariko jyewe yewe ndi umurwayi, nta kintu nitaho, Mana mvura. Ngo rero ushaka kwirinda icyo cyorezo cyo kutagira icyo yitaho, agomba kumenya ibyo Imana ishaka, akabyitangira. Agomba kwiringira ukuri kose Bibiliya imubwira. Agomba kwita ku nama z'Umwuka Wera, ku nama z'abakozi b'Imana. Agomba kwirinda kuba umuntu nyine utagira icyo yitaho. Muri kumva ko ndi gutanga ibintu bikeya, ariko buri muntu wese uri kunyumva ashobora kubirambura akavuga ati, ariko se umuntu utagira icyo yitaho twamufasha dute? Nusanga nawe uri muri liste y'abantu batagira icyo bitaho, cyane cyane mu byerekeye ubuzima bw'Imana cyangwa ubuzima bw'itorero urimo, nyaboneka ndakwinginze ushake Yesu, arakuvura iyo ndwara. Indwara ya kabiri ni imyizerere iyobye. Iyo dusomye Matayo 23 umurongo wa 13 kugeza ku 36,
dusanga imyizerere iyobye ari imyizerere mibi. Umuntu agaragaza yuko yizera Imana ariko mu by'ukuri atayizera. Ni ukuvuga yuko azi ijambo ry'Imana, yabwirijwe ijambo ry'Imana, ariko aryisobanurira uko ashaka. Navuga yuko yafashe ijambo ry'Imana akarishyira mu buroko kugira ngo yikorere ubushake bwe. Ndavuga uwo muntu. Cyangwa se mu yandi magambo nk'uko tubisoma nyine mu icyo cyanditswe cya Matayo 23:13, nawe yafashe ijambo ry'Imana arisimbuza imico ye, imico y'aho yavukiye. Ni ukuvuga ko ku munwa we yatura ijambo ry'Imana, ariko mu mutima we atambikira ibikorwa bye bitandukanye n'iryo jambo ry'Imana. Abakristo benshi rero muri iki gihe barwaye iyi ndwara, bikundira kuba abanyamadini ariko batazwi mu gitabo cy'ubugingo. Iyo uhuye nabo barakubwira ati genda umupantekote, undi akakubwira ati genda umudivantiste, undi akakubwira ati genda umumetodiste, undi akakubwira ati jyewe nsengera mu itorero ry'ububyutse, undi akakubwira ati genda umugatolika. Ibyo byose turabizi ko biriho, ariko se kuba uri umupantekote, kuba uri umugatolika, kuba uri umudivantiste, bimariye iki Imana nimba utari mu bushake bw'Imana? Donc ikikunejeje n'itorero cyangwa n'izina ry'idini wabatirijwemo cyangwa ubarirwamo, ntabwo icyo witaye hari ubuzima bw'Imana nyabwo. Wibereye rero mu mihango, wibereye mu migenzo, ariko ijambo ry'Imana ntabwo rikubamo. Ni indwara mbi cyane rero. Kugira ngo uyikire ni uko ugomba kugarukira Kristo, ukamwigana, ugashaka agakiza kawe ku giti cyawe, ndetse ukita no ku byigishwa by'Imana. Ndi kubivuga muri makeya rero, ubwo buri muntu wese yaragerageza gufata igihe cyo kubisesengura cyane. Indwara ya gatatu ni ukwinangira umutima. Kwinangira k'umutima ni inshuti yo gushidikanya. Ni ukuvuga iyo umuntu yinangira umutima, kugira ngo umutima we winangire rwose aba umuntu ushidikanya, ashidikanya iby'Imana, ashidikanya iby'ubwiza bw'Imana, iby'ubuntu bw'Imana, ibyo gukiranuka kw'Imana, ashidikanya ku masezerano y'Imana, ashidikanya ku buhanuzi Imana yamuhaye, ashidikanya ku nyigisho abwirwa. Ngaho nimutekereze nk'umuntu uri kunyumva kuri WhatsApp ndi kuvuga aya magambo. Icya mbere, mu gushidikanya kwe cyangwa mu kwinangira umutima avuga ati abapasiteri b'iki gihe nabo babuze ibyo bakora. Yahaze za mega kugira ngo ajye avuga ubutumwa, yagiye kuvuga ubutumwa se mu itorero rye ko bihagije. Umuntu urwaye iyo ndwara yo kwinangira umutima ashidikanya no ku bubasha bw'Imana, yijugunya mu rushundura rw'ibibazo, ndetse umutimanama we ukaba kure ya Kristo. Mu Baheburayo 3:12 hatubwira ati mwitonde bene data, ntihagire umwe muri mwe ugira umutima mubi cyangwa se winangira, kugira ngo atava ku Mana nzima. Ni bigaragara ko iyo umuntu arwaye iyi ndwara yo kwinangira umutima, bituma kwizera kwe kunanuka, kandi n'ibyo akora ntibishimisha Imana. Nta gitangaza na kimwe gishobora gukorwa mu buzima bw'umuntu winangira umutima, kuko muri we ahora avuga ati oya, ntabwo bishoboka. Naho umuntu winangira umutima, ngiye indirimbo ye ngaya amasengesho, oya ntabwo bishoboka.
nimba uzi umukristo rero ukunda guhora avuga ngo ntabwo bishoboka, haba mu manama haba mu masengesho, ni uko arwaye kwinangira umutima. Umuti rero wo kwinangira umutima ni ukwizera, ariko kwizera gukeneye ubuzima bw'amasengesho, ubuzima bwo gukorera Imana aho gukurira ndetse ukagira imbaraga. Iyo umuntu rero akeneye kuva mu ndwara yo kwinangira umutima, agomba kwiha Imana, agomba gukorera Imana, agomba kwiyanga. Bene data, twangiye indwara kuko ibabaza Imana, isuzuguza izina ry'Imana. Iyi ndwara itubuza imigisha myinshi, ituma tutabona agaciro k'ubuntu bw'Imana imbere yacu. Imana ishimwe. Indwara ya kane ni ubwihebe. Ubwihebe ni intwaro Satani akunda gukoresha kugira ngo arwanye abana b'Imana, nyamara bari mu nzira igana imbere. Mu gutekereza kwanjye nabonye ubwihebe nabugereranya na bariyeri cyangwa se akazitiro k'abadayimoni kugira ngo umuntu ategere imbere. Umuntu iyo amaze kwiheba abona ibibi gusa, nta cyiza Imana yamukoreye yibuka, ahora yivugira ibibazo bye n'ibimukomereye, ntavuga ukuri kose. Ni ukuvuga ko iyi ndwara y'ubwihebe yangiza kumvira Imana ndetse ikonona no kwizera umuntu yari afite. Byabaye ku muhanuzi w'Imana Eliya, nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Abami ba mbere ibice 19 umurongo wa 3 n'uwa 4. Ubwihebe bwatumye avuga amagambo atagomba kuvuga. Muzi ko yageze ubwo avuga ati birandangiranye, nta kindi nifuza uretse urupfu. Nige muhanuzi wa nyuma wari usigaye, ariko dore bimbayeho. Muzi by'Imana yamubwiye uti wibeshye, hari ibindi 7,000 bitarapfukamira Bayali. Ubwihebe akenshi buva mu kunanirwa ko mu kwizera. Cya kabiri, iyo umuntu yari afite umurimo w'Imana yari ari gukora akawuhagarika, ubwihebe buraza. Cya gatatu, iyo umuntu afite ubwoba cyangwa se nta kwiringira gifite, ubwihebe buraza. Cya kane, iyo umuntu yahuye na za esheka agatsindwa icyo akoze cyose ntacyageraho, ibyo byose ni inkomoko z'ubwihebe. Nk'umuti rero ni ugushakira kuruhuka muri Kristo Yesu, ugahitamo kwihangana no gukomeza urugendo, ndetse ugasaba n'Imana kwiguha imbaraga nshya zo kwizera ndetse no kwihanganira ibitugerageza. Indwara ya gatandatu rero, nk'uko nabivuze, ni ugukeka, aribyo bita soupçon mu gifaransa. Bene data, yenda iyi ndwara bayisuzugura, kandi ari indwara ikomeye cyane, yonona ukwizera kwacu, ariko yonona n'umurimo w'Imana. Abantu babiri bari mu itorero, ni bene se, bagombye gufatanya kugira ngo bajye imbere, ariko umwe ari gukekera undi ko ari umurozi. Ibyo kandi bijya bibaho. Umwe ari gukekera undi ko ari umurozi. Nimba hari ikintu kibi
cyangwa se yenda no mu buryo bw'ibitekerezo ushobora no gukeka uti uyu mupasiteri ntabwo ankunda, kandi mu by'ukuri wa bene atanagutekerezaho ibibi rwose, ariko wowe ukabyishyiramo uti pasiteri runaka ntabwo ankunda, umuntu runaka ntabwo ajya azi iwanjye, ubwo atajya azi iwanjye ni ukubera ibintu. Mu rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto 8:20 Bibiliya avuga ngo ndashaka kwanga gukeka kose no guca imanza mbi ku byerekeye umurimo dukora. Uwo ni Pawulo wabwiraga Abakorinto, avuga ati mu itorero ry'Imana sinshaka ko haba ibintu byo gucirana imanza no gukeka mu buryo ki turi gukora umurimo w'Imana. Uko gukeka rero kuzuye mu matorero. Bibiliya irakomeza ikatubwira mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 13:5 ko urukundo rudakeka ikibi. Bishaka kugaragaza yuko gukeka ari indwara iri kugaragara cyane cyane mu matorero y'Imana, mu bihugu turimo, mu miryango ndetse n'aho dukora. Uri kumwe na mugenzi wawe ariko uhora umukekaho ikibi. Ukorana na pasiteri mugenzi wawe ariko umwe akeka undi. Uri muri gurupe y'abantu ariko nta muntu wizera muri bo, ni ugukekana. Ibibi byose ubishyira kuri runaka ukamugira ko ari we wabiteje, kandi yenda nta nicyo bipfana. Oya, burya hari igihe ushobora gukeka ndetse ukibwira yuko n'ibyo uri gukeka ari ukuri, kandi mu by'ukuri ari wowe uri kwibeshya, ibintu uri gukeka bidafite ukuri. Uhora ukeka ko kanaka agutekereza nabi, akubeshya, cyangwa se ashaka kukwica. Ntabwo Bibiliya itwemerera gukeka. Ndakeka mu bavuga ururimi ndi kuvuga, iki cyaha kirakomeye cyane. Dukunda gukekana mu miryango yacu, dukunda gukekana ngo niwe wanyiciye runaka, niwe wangiriye gutya na gutya. Oya, turwanye indwara abakristo benshi barwaye. Kugira ngo tuyirwanye tugomba kwemera abandi bantu, tugomba kwemerana, tugomba kwirinda gukeka ko buri muntu wese ari mubi, tugomba kugira urukundo, tugomba kwirinda gutekereza mu mitima no kurema muri twebwe ko ibyo turi gutekereza ari ukuri. Twirinde rero iyi ndwara, ni indwara mbi. Indwara ya gatandatu ni indwara nise ubusambo bw'ibiryo cyangwa se gourmandise mu Gifaransa. Hari abantu wagira ngo baremewe kurya no kunywa, iyo bari imbere y'ibiryo ubwenge bwabo bwose bushirira aho ngaho, wagira ngo isi irarangiye. Nigeze njya mu munsi mukuru ndumirwa. Ibyagenewe abashyitsi mu munsi mukuru, ugasanga ababyeyi babishinzwe aho mu kikoni bazanye amasashe cyangwa se ibintu bashyiramo ibyo biryo kugira ngo bajyane mu miryango yabo. None se ibyo bintu ko byari bigenewe umunsi mukuru, nyabuneka bigenewe kujya mu miryango. Mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice 21 umurongo wa 18 kugeza kuri 20, ndetse no mu migani 23 umurongo wa 20 kugeza ku 21, Bibiliya ivuga yuko umuntu wese
w'igisambo ku meza, ubuzima bwe nta disipurine abugiramo. Ntiyubaha igifu cye, ashaka kuwushyira muri icyo gifu ibirenze uko igifu cye kingana. Akeka yenda yuko atazongera gusonza ukundi, agira ngo arye rimwe na rizima, nk'aho yenda igifu kidasya ibyo yamaze kurya. Ni ukuvuga yuko uwo bita igisambo cyangwa guruma mu byerekeye ibiryo, ararya kugeza ubwo arwara. Ubanza mu kinyarwanda cyiza bavuga yuko yarwaye indishyi. Ndibuka nkiri umwana, hari igihe nyine iyo mukecuru Damarisi yadutekeraga ibyo twakundaga cyane, harimo n'ibyo nita iby'abarewe cyangwa akanyama, ngo twararyaga noneho umuntu akarenza urugero, bikazana ikibazo. Ubwo nijoro ukararuhumeka nabi, ikizamiso, ikibazo ufite ni iki? Hari abantu rwose b'ibisambo bajya mu ngo z'abantu kwiba ibyo kurya. Yo, ntabwo ari byiza rwose. Reka mbaho urugero rw'ubuhamya bw'ukuntu icyo kintu ari kibi kandi ari icyaha imbere y'Imana. Hari umusore n'inkumi bari bamaze gushyingiranwa, bamaze nk'ibyumweru 2 nabo batangiye kwitekera. Noneho umuntu basenganaga, umugabo umwe, umubyeyi umwe basenganaga, aravuga ati ko kanaka na nyiri runaka bashyingiwe nkaba ntarajya kubarebara, afata igihe cyo kubasengera. Noneho Imana iramubwira iti bariya abantu bakoze za depanse nyinshi mu bukwe, reba ukuntu wabafasha kugira ngo batagira icyo babura kuko babona abashyitsi benshi. Afata inoti y'amadolari 100 ashyira muri envelope, ayishyira mu mufuko. Amaze gufungura iwe avuga ati reka njye kureba, ariko yahatwaga n'umwuka wera, murabyumva. Nuko ngo hari hafi mu masaha 7, ageze ku muryango ari gukomanga, umugore avuga ati ku mutsima n'imboga nakoze ari bikeya, tubigenza dute? Umuntu ukomanze aje kudusura. Ubwo abwira umugabo ati nyabuneka, ibyo natetse ni bikeya, ntabwo byadukwira. Afata ibyo yari ashyize ku meza, aragenda arabihisha. Afata n'amazi bari bamaze gukaraba ku ntoki, arahisha. Ubwo bamaze gutunganya ibyo ngibyo, bamaze gutunganya, umugabo nawe aragenda arafungura bya bindi nyine by'abakristo by'uburyarya. Imana itubabarire. Mwene data, karibu kabisa, karibu kabisa iwacu, karibu, dukunda abashyitsi, karibu rwose. Imana iguhe umugisha kuko watwibutse. Nuko nawe rero ahageze aravuga ati nimumpe akanya gato, umunota umwe gusa, dusenga Imana. Imana yakoze ibintu byinshi mu bukwe bwanyu, twarabirebeye dusanga bitari byoroshye, ariko kuba Imana yarakoze ibyiza, ubukwe bukagenda neza, rwose byanteye gushima Imana. Ubwo afata igihe cyo gusenga, arangije aravuga ati bene data rero, hari ahandi hantu ndi kunyarukira, ntabwo ntinda, ariko Imana yanshyize ku mutima kubaha aka ka envelope. Imana ibaha umugisha. Ubwo arabasezera ahita agenda. Amaze kugenda, umugabo n'umugore rero bafungura envelope, basanga harimo inoti y'amadolari 100 nshyashya. Kwishima no kurira biravanga, bavuga ati uyu muntu se twanze kumwakira kubera iki? Ubwo baratangira bararira, basaba
Imana imbabazi. Bene data, Aburahamu kugira ngo abone Izaki, nuko yakiriye abashyitsi batatu bamugezeho yicaye munsi y'igiti cya Mamure. Abwira Sara ati mufate itungo ryiza cyane, mubakorere n'umutsima, ntibave mu rugo rwacu batariye. Ndabizi imico yarahindutse cyane ku bantu bageze muri za Buraya ko biganya abazungu, ariko hari umuco wa gikristo tutagomba kureka, tutagomba guterwa na Afurika cyangwa na Buraya cyangwa na Amerika cyangwa na Aziya, ahubwo umuco wo kwakira abashyitsi. Soma Abaheburayo 13:1, bakiriye abashyitsi, bakira abamarayika b'Imana. Burya umuntu yakiriye umushyitsi bagasangira meme n'amazi buzi, umugisha ukurikira hari mwinshi cyane. Tuve mu busambo, tuve mu bugurumane. Nonese koko wanga gusangira na mugenzi wawe ubugari nyabugari, ibishyimbo, umuceri, birakumara n'amasaha angahe mu gifu cyawe se? Kujya kubijugunya n'ubundi inzara ikongera ikakurya. Hari abantu rero b'abarwayi. Iyi ni indwara tudashobora kwirengagiza, iri mu itorero ry'Imana, iri mu miryango yacu, ndetse urasanga henshi iyi ndwara igituza imigisha myinshi yo mu buryo busanzwe, imigisha yo mu buryo bw'ibintu. Imana burya igiha umugisha uzi gutanga, uzi gusangira n'abandi. Tureke ubu busambo bw'ibiryo ntacyo bumaze. Mwumvise wa mugabo bari bazaniye inka utarashoboye kuyibona kuko yishwe n'intongo y'inyama. Yenda murabifata nk'igiparu, ariko ni ukuri kwambaye ubusa. Indwara rero ya karindwi ni distraction, ni rivalite cyangwa se kurwanyana. Bene data bakundwa, iyi ndwara nayo imaze kuzana amakimbirane menshi cyane mu itorero ry'Imana. Yakobo, ariko rero ntaragira kuri iyo ndwara yo kurwanyana, ngarutse gatoya kuri iyi ndwara yerekeye ubusambo bw'ibiryo. Umenye yuko iyo umuntu ari guruma cyangwa ari umusambo, ari igisambo cy'ibiryo, bizana ingaruka mbi ku mubiri, kuko igifu iyo ugihaye ibirengeje kapasite yacyo, ubwo rero uba ucyaguye, gishobora kukuzanira ingaruka. Ubwo rero mu buryo bw'umwuka, kugira ngo turwanye iyo ndwara, tugomba kurya mu rugero, kurya mu gihe twumva rwose dufite inzara, gufata igihe cyo kurya umuntu yitonze, udafite ikintu ntabwo turi kurya nk'abantu bari mu ntambara kandi. Ariko rero mu buryo bwa gikristo, kugira ngo urwanye ubu busambo bw'ibiryo, ni ngombwa ngo yimenyereze kwiyiriza ubusa. Burya abantu bafite cyangwa bamenyereye umuhango wo kwiyiriza ubusa, rwose ibintu by'ibiryo ntacyo bibabwiye, arya yabona ko ari ngombwa. Inama ya nyuma navuga irwanya ubwo busambo ni ukuba umukristo, nubwo uri ku meza, uri kwihutira iki? Iyo mwicaye kwa ayo meza, reba uko mwicaye, uhasanga yenda hari umuntu ugukuriye, hari umuntu w'umunyacyubahiro. Mu gitabo cy'imigani haratubwira ngo itonde, gira ikinyabupfura ku meza, ureke bariya bagukuriye babanze bihe, kandi nawe ntiwihe ikirunga ntiwihe ibintu birengeje urugero. Isahani baguhaye yenda ntunayuzuze, ihe bikeya uraza kwiyongera. Nuko tujye ku iyi ndwara rero yitwa kurwanyana.
umukuru w'itorero Yakobo mu gitabo cye cy'ibice 3 umurongo wa 16 aravuga ngo aho ishyari n'umwuka wo kurwanyana biri haba desordre, haba intambara ndetse n'ibikorwa bibi bitandukanye. Uri kurwanya mugenzi wawe se, urabona ko aribyo bishimishije Imana? Imana yadutegetse kwicisha bugufi. Imana yanga ibice. Imana yanga intambara ziri hagati yacu. Turi gukora tugaragaza yuko ari twebwe dushoboye, abandi ntacyo bashoboye. Ikintu gitera kurwanyana ni ubwibone. Mu bwami bwa Kristo gucisha makeya no kugirirana neza niyo masomo yo mu iryo shuri rya Kristo. Tugomba gucisha make nka Kristo Yesu, tukaba abantu bababarira abandi, tukamenya yuko kurwanyana ari umwanzi w'ubumwe hagati y'abakristo. Ubwo rero kugira ngo turwanye iyi ndwara, kandi iyi ndwara rwose ntanze kwirondora kuko ngiye mu ntambara ziri mu matorero, ngiye mu bintu biri kugaragara ukuntu abantu bari kurwanyana, abantu bakirema inteko, bakagira uruhande, bagakora inama ngo tuzavuga ibi ngibi, bakaba bafata n'amafaranga bakagurira umuntu ufite impano y'ubuhanuzi, batuzagenda uhanura n'ibi. Mana yanjye, kw'ibyo bintu se turi kubikora twibwira ko ari byiza, mu gihe tuzaba turi imbere y'intebe y'imanza y'Imana tuzavuga iki? Tuzavuga iki? Iyi ndwara ni mbi, nyamara twe kurwanyana. Wowe uri umupasiteri uri kurwanya mugenzi wawe, wowe uri umukristo uri umunyamasengesho uri kurwanya mugenzi wawe, uri umuririmbyi uri kurwanya mugenzi wawe umuririmbyi, uri umunyetorero uri kurwanya abayobozi b'itorero. Bizakugeza kuki? Mbwira nawe, bizakugeza kuki? Koko turangize uyu mwaka w'ibihumbi 2020 n'ibitangaza Imana idukoreye tukiri mu iyi ndwara yo kurwanyana, ngo twebwe turabiyo kanaka, ni twebwe tugomba kuyobora, ngo twebwe nyaboneka ntiducishe make. Kugira ngo turwanye indwara tugomba gukundana, tugomba gushyira imbere inyungu z'undi kuruta izacu, tugomba kubaho ku bw'abandi, kandi tugomba kwemera kuyoborwa n'Umwuka Wera, kuko abayoborwa n'Umwuka Wera rwose ntabwo bashobora kwiremwa mu ibice, ntabwo bashobora kurwanyana, ntabwo bagomba kugirana amashyari cyangwa se kugaragaza yuko ari wowe ushoboye ibyo abandi badashoboye. Nta muntu wishoboye, turi ibyuzuzanyo, buri muntu yuzuza mugenzi we. Nuko tugeze rero ku ndwara ya 7, ariyo twise uburangare cyangwa se distraction. Urwandiko rwa mbere rwa Petero ibice 5 umurongo wa 8, Bibiliya iravuga ngo mwirinde ibibarangaza, mube maso. Mu Efeso 5:15 kugeza ku 16, Pawulo yabwiye itorero ry'Efeso, abwira abakristo b'Efeso ati mwirinde, mugende nk'abakwiriye, mwirinde kuba nk'abantu badafite ubwenge, ahubwo mube abanyabwenge, mucunguze igihe umwete kuko iminsi ari mibi.
bene data bakundwa, mw'iki gihe isi ikintu iri kuduha cyane ni uburangare. Ubu hari ibintu byinshi bimaze kwaduka biturangaza. Reba nawe umwanya umara uri gukina na telefone, maze umbwire nimba uwo mwanya ujya uwubona mu masengesho cyangwa se ujya uwubona mu gihe cyo gusoma ijambo ry'Imana. Ukabona umuntu yiriwe kuri telefone, cyangwa se aho umuriro utagiye umuntu akirirwa areba televiziyo, akirirwa areba amafilime, akirirwa areba yumva indirimbo. Ibyo ngibyo ni ibyo ahugiyemo. Umuntu rero muri iki gihe ari kurya igihe cye ku bintu bidafite akamaro. Ni ukuvuga ko ubu burangare butuma umuntu yita ku bintu by'umubiri akivana ku bintu by'umwuka. Navuga rero yuko uburangare ari imwe mu ntwaro za kirangirire z'umwanzi, intwaro Satani yifashisha kugira ngo yangize imibereho yacu n'Imana. Uburangare rero burangaza n'ibitekerezo byacu, burangaza n'imitima yacu, bukatubuza ibihe byo kubonana n'Imana n'ibihe byo gufashwa n'Umwuka Wera. Uburangare butuma umuntu aba nk'umusazi, ntatekereze neza. Uburangare buhamagara umuntu buhoro buhoro, bumurangaza buhoro buhoro, bugatuma n'umwete yari afitiye umurimo w'Imana ushira muri we. Ntabwo kujya gukora siporo cyangwa se kureba telefone cyangwa kuri televiziyo ari icyaha, oya, n'Imana ntabwo ibyanga. Ariko rero iyo ubihaye umwanya munini kuruta uwuha Imana, birumvikana ko biba atari byiza. Uburangare butuma umuntu atita ku bintu bifite akamaro. Icyo ni icya mbere. Uburangare buvana mu muntu inyota yo kujya mu materaniro n'iyo guhuza n'abandi bantu. Icya gatatu, uburangare butuma umuntu akunda ibintu bimwangiza. Icya kane, butuma umuntu yibagiza inshingano yagiranye n'Imana. Icya gatanu, bwandika mu muntu ibindi bintu bishya, noneho bugasimbuza iby'ingenzi ibitari iby'ingenzi. Icya gatandatu, uburangare bwica umurego umuntu yari afite, kubana n'abantu, kwita ku kuri cyangwa se ku gukiranuka. Icya karindwi, uburangare butuma umuntu yisobanurira ukuri mu bundi buryo. Icya munani, uburangare bwonona ukwizera kwacu, noneho bukatuyobora mu byaha no mu kutumvira. Icya cyenda, uburangare butuma duhitamo ibidafite akamaro mu buzima bwacu bwa gikristo. Icya nyuma, uburangare butwohereza mu bishuko, bugatuma tutitanga ku by'Imana, ku bw'ijambo ryayo, bukazana ubunebwe mu by'umwuka, bukatubuza gukomeza, bukadutera gutekereza ibyatambutse, bukadutera intege nke. Ubwo rero tumaze kureba izi ndwara zigaragara, twakwibaza ibi bibazo: ni iki dushobora gukura mu buzima bwacu kugira ngo tugisimbuze Kristo? Icyo ni icya mbere, kandi buri muntu wese aratanga igisubizo nk'uko yabyumvise. Ikibazo cya kabiri: none se mu maporogaramu yanjye priorite cyangwa se icy'ingenzi nafata ni ikihe? Icya gatatu:
ni iki nakora kugira ngo nitangire cyane ibyerekeye ubuzima bw'iteka n'iteka. Bene data bakundwa, izi ndwara zose tumaze kubona cyangwa iyi ya nyuma duherukiyeho yerekeye uburangare, dushobora kuyivuza dute? Icya mbere, tugomba kubanza kumenya intandaro y'uburangare no ku isi ya none iri gukoresha uburangare. Icya kabiri, tugomba kwanga gutwarwa n'ibintu bidafitiye akamaro ubuzima bwacu bw'umwuka. Icya gatatu, tugomba guha umwanya ukwiye ibishimwa n'Imana, tukava mu bidashimwa. Icya kane, tugomba kwita ku by'Imana kuruta ibindi bintu byose. Icya gatanu, tugomba kuba maso cyane cyane muri iki gihe turimo. Icya gatandatu, tugomba gutoza ubugingo bwo hagati ndetse n'umuntu w'inyuma kugendera mu ijambo ry'Imana. Iki rero cyari igice gihereranye n'indwara zigaragara zigera kuri 8, ariko nk'uko nabivuze haruguru, umuntu ashobora gukora ubushakashatsi akabona ko hari n'izindi ndwara zitwihishemo. Ubwo rero buri muntu wese arakora isesengura, yibaza ati mwizi ndwara zose uko maze kumva, iyo ndwaye ni iyihe, kugira ngo Imana yimvure. Ubwo natanze ibimenyetso byose, ubwo igisigaye ni uko buri muntu wese avuga ati yewe nanjye ndwaye ibi n'ibi, mbere y'uko njya ubunani reka nsaba Imana imvure, kugira ngo ibyishimo nzaba mfite byo kurangiza uyu mwaka bizatangirire imbere, none bihunguke inyuma. Turuhuke mu gihe twibaza iby'izi ndwara. Mu kanya turajya ku gice cya kabiri cyerekeye indwara zihishe mu muntu. Imana iduhe umugisha. Tugeze ku gice cya kabiri cyerekeye indwara zihishe mu muntu. Indwara ya mbere rero akaba ari indwara nise ubunyamwigendaho, ari byo mu gifaransa bita ego spirituel. Ubunyamwigendaho ni uguhora umuntu ibintu byose abyishyiraho, njyewe, ni njyewe, njyewe, njyewe. Wagira ngo mbese ni ibintu bamwanditsemo bihora bimugaragariza yuko ari we. Ubwo yiha ukuri, ntabwo ashaka kumva inama cyangwa se imburo z'abandi bantu. We yishimira ibimurimo. Kuba nyamwigendaho rero bishobora gutuma umuntu agwa mu rwobo atazivanamo. Iyo umukristo yibona ko ari we wenyine, bigaragaza yuko adakeneye abandi bantu, byose abyishyiraho, abona ko ari we ushoboye, nta wundi. Ubwo rero bituma imikorere ye cyangwa imyizerere ye itaba myiza namba. Umuntu urwaye iyi ndwara, ibintu byose abikoresha ibimuvuye mu mutwe, ntabwo ari ibimuvuye mu mutima. Umuntu urwaye indwara, ikindi kimenyetso ni uko iyo avuga niwe,
amateka yose niwe, ibibazo niwe, inyungu runaka niwe. Donc yumva ko ari we wabaho wenyine, yumva ko ari we muzima wenyine, yumva ko ibintu byose byo mu isi ari we wenyine, nyamwigendaho nk'ubugi bw'intorezo. Uwo muntu yakira ati? Icya mbere ni ukugira ngo amenye yuko iyo ndwara ari mbi, noneho yamara kuyimenya agatandukanya iyo ndwara n'umutima we. Ubunyamwigendaho bwo mu buryo bw'umwuka butuma tutajya imbere. Ni imbuto z'ibitekerezo. Kugira ngo rero tubivamo, ni ngombwa ngo tube umuntu mushya, twongere tuvuke bushya, ndetse duhinduke bashya muri Kristo Yesu. Ikindi, ntabwo tugomba kunezezwa n'ibyo abantu badutekerezaho, tugomba gukora ibyo Imana ishaka tudategereje ishimwe ry'abantu. Indwara ya kabiri ni ubwibone bwo mu buryo bw'umwuka. Ubwibone ni indwara mbi cyane. Umukristo w'umwibone kubana nawe biragoye. Kenshi yibwira yuko ibyo azi nta muntu ubizi. Hari ubwibone bwo mu buryo bubiri, bwo mu buryo bw'ibitekerezo no mu buryo bw'umwuka. Umwibone wo mu buryo bw'ibitekerezo yibwira ko ibyo atekereza byose ari ibye kandi ari byo. Niyo mpamvu abantu nk'abo usanga bavuga ngo, bakunda kuvuga ngo ndabizi kubarusha. Itandukaniro ubwo bwibone bwo mu buryo bw'ibitekerezo bufitanye n'ubwibone bw'umwuka, ni uko umwibone wo mu buryo bw'umwuka wavuga ati meze neza kubarusha. Ni ukuvuga yuko uyu muntu yibona, aba afata bwa bunyamwigendaho bwe akabushimagiza, akanabugira n'intandaro y'ubuzima bwe. Iyi ndwara rero ni mbi bitewe n'uko itubuza kubona Imana mu bandi bantu, itubuza no kubabarira. Kugira ngo turwanye ubwibone, tugomba kubumenya muri twebwe, tukabona ububi bwabo, noneho tugakora ibikorwa by'urukundo, tutishyiraho byose. Kuko maze kubivuga haruguru, umukristo w'umwibone yigaragaza ko azi byose, ntakeneye meme no guhugurwa kw'abandi bantu. Hari n'abapasitori babibone, ashobora kutumva n'inyigisho z'undi muntu kuko azi yuko byose abizi. Oya. Umwana mutoya ashobora kuvuza ingoma, abakuru bakabyina. Mu itorero harimo abibone benshi, harimo abantu babona ko batameze nk'abandi, bakuze, bakomeye. Abantu bibagiwe yuko Kristo ari we mutwe w'itorero, cyangwa se uriya mubiri utagaragara. Byari ngombwa ko mu itorero ry'Imana abantu bemerana, umwe akabona yuko agizwe na mugenzi we, aho kugira ngo yiharire byose. Tugomba rero gushakira umuti ubu bwibone bw'umwuka, tukamenya yuko umwibone wese azagwa, kandi azagwa mu rwobo
rurerure cyane. Indwara ya gatatu ni ubuvange bw'iby'Imana n'imigenzo twavukiyemo. Muri Mariko ibice 7 umurongo wa 9 biravuga iti mwumvira ijambo ry'Imana ubusa kugira ngo muhe imigenzo yanyu agaciro kurushaho. Iryo ni ijambo Yesu yabwiraga abafarisayo. Bene data, burya iyo tuvanga iby'Imana n'iby'imigenzo twavukiyemo bituma turwara iyi ndwara. Ni ukuvuga ko iyi ndwara ari yo kuva mu ijambo ry'Imana cyangwa se mu mategeko y'Imana tugashyira imbere imigenzo y'abantu. Nicyo cyari ikibazo mu gihe cya Yesu. Abayuda bakurikizaga imigenzo ya Kiyahudi cyane ndetse bakagendera hejuru y'ijambo ry'Imana cyangwa amategeko y'Imana. Niko bimeze muri iki gihe. Hari abakristo benshi bakunda imigenzo bavukiyemo kuruta ijambo ry'Imana. Icyangombwa tugomba kumenya, ntabwo imigenzo yose ari mibi, ariko tugomba kuyigosora, tugomba kuyishebesha ijambo ry'Imana, ibibi tukabivamo, ibyiza tukabikomezamo, ariko n'ibyo byiza ntitubihe igihe kirengeje icyo duha Imana. Kugira ngo turwanye iyo ndwara tugomba gusa n'ijambo ry'Imana. Indwara ya kane ni ubunebwe. Umukristo w'umunebwe ntakunda gukora kano kanya ibimusabwa, ahubwo ahora biha igihe, nzabikoresha. Ubunebwe rero ntabwo ajya ava mu buriri, ntabwo ajya ahaguruka aho yicaye, ntiyanga konona intoki ze, ntakunda imirimo, namba. Nawe ntacyo yitaho. Ubwo abandi bahagurutse kugira ngo bakore bagere ku ibi ngibi, umunebwe ntacyo aba yitayeho. Ajya abona ko bizizana. Iyi rero ni indwara ihera mu bitekerezo by'umuntu, noneho ikaba n'indwara y'umwuka. Iyi ndwara yangije ibihugu byinshi cyane twavukiyemo, ndetse iyi ndwara iri kugenda yinjira no mu itorero. Abakristo b'abanebwe ni benshi cyane. Abakozi baherutse mbese kugaragaza ubushake n'umunezero, baherutse kubugaragaza bari kubashyiraho ibiganza, ariko kuva bashyirwaho ibiganza bimikwa kugira ngo bakore umurimo w'Imana, nta kintu bongeye gukora. Ni ubunebwe rero. Tuzi ibyo twakora kugira ngo dutere imbere, ariko ntabwo dushaka kwiyanduza intoki. Dukeneye ko abazungu aribo baza kubikora. Dukeneye ibyoroshye. Hari ibintu ndakunda cyane muri iki gihe, ibyo bita parifoot, za loto. Abantu bari kuvuga ngo murakora imikino iyi mutombore amamiliyoni 100. Ubu hari abantu nyine birirwa mw'ibyo bizu, mw'ayo masosiyete akora ibyo bintu kuva mu gitondo kugera nimugoroba, bari gushaka amafaranga menshi bashobora kubona batiyushya kubi. Hari abantu bishimira guhurira ahantu bakirirwa bavuga iby'imipira, bavuga iby'abanyamuziki, bavuga iby'abanyapolitiki. Ubwo bikaba umurimo wabo n'uwo. Oya, mu Migani ibice 6 umurongo wa 6 kugeza ku wa 10 haratubwira ngo wa munyabute we, niwitegereze intozi cyangwa se forumi
urebe ukuntu zitwara, noneho biguhe ubwenge. Mu gihe kibi izo ntozi zishyira hamwe zigakora umurimo. Mbe wa munebwe we, ni gute uzakomeza kuryama? Uzasinzira, uzahunikira kugeza ryari? Bene data, ubunebwe ntabwo butekereza ejo. Umunebwe yirengagiza ko n'ejo akeneye kuzabaho. Ni gute rero dushobora guha igihe ubunebwe, aho kugira ngo duhaguruke dukorere Imana umurimo wayo, ndetse dukore n'imirimo itubesheje? Nk'uru rutonde rw'indwara rero zihishe mu muntu, turarangiriza ku y'indwara bita gukunda ibintu birenze, amour excessif de bien. Iyo dusomye urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo ibice 6:19, haravuga ngo urukundo rw'amafaranga ni isoko y'ibibi byose. Bene data bakundwa, ntabwo gutunga amafaranga ari icyaha. Icyaha cyangwa se indwara ni ukubikunda birengeje urugero, gukunda ibintu birengeje urugero. Dukurikije icyo cyanditswe cyo muri Timoteyo wa mbere ibice 6:10, dusanga ko abantu bakunda ibintu birenze urugero. Icya mbere, bagwa mu moshya. Icya kabiri, bagwa mu mitego ya Satani bitewe n'irari riteye ubwoba. Icya gatatu, bagwa mu rwobo ndetse bagahera burundu. Ni ukuvuga ko rero iyi ndwara yitwa mu gifaransa mu bundi buryo cupidité. Umuntu rero bita cupide ni umuntu ubona ko byose ari ibintu. Afata igihe cyo gushaka ibintu kuruta icyo gushaka Imana. Ashobora no gukoresha ubundi buryo bubi kugira ngo ibyo bintu akeneye abibone. Ushobora kuba uri umucuruzi, bakakubwira ko imiti runaka abantu bambara ushobora kugira. Narindi kuvuga yuko uko gukunda ibintu birengeje urugero bituma umuntu aba imbohe yo gushyira ibintu imbere kuruta uko ashyira Imana cyangwa abantu. Ni ukuvuga ko uwo muntu ubuzima bwe bwose bushingiye ku byo afite cyangwa ku byo yifuza kubona. Arabona cyangwa se arahabwa, ntashime, ahora yifuza ko ibyo afite byiyongera n'inshuro miliyoni, ariko nta na rimwe ageze ubwo avuga ati ndanezerewe, ibyo mbonye birampagije. Ahora yifuza ko byiyongera kandi akabiha igihe. Turi mu gihe rero iyi ndwara yo gukunda ibintu mu buryo burenze itumereye nabi. Buri muntu wese arashaka kubona ibirengejeho, kuba mukuru kuruta uko ari, kubaho birenze uko ari. Ibyo bigatuma rero umuntu aba mu byifuzo byo kugira ngo akire bwangu, nubwo yenda banamubwira bati nibyo naringezeho, nubwo yenda banamubwira bati ambara imiti runaka, jya gushayisha, akaba yakwemera no kujya gushayisha. Yewe tuzi yuko muri iki gihe hari n'abantu bari kwemera za kondisiyo abapfumu babaha bati uduha amaraso, akemera agatanga umugore we cyangwa agatanga umwana we kugira ngo abone ubukungu, ubukire nyine burengejeho. None se numara kwemera ko abantu bapfa,
ibyo bintu uzabibona ubisangire nawe ko nawe uzapfa ukabisiga. Umuntu rero urwaye iyo ndwara ntanezezwa n'ibyo afite, aba akeneye byinshi kurushaho. Akeneye ko yabona icyubahiro ndetse abantu bamwishimira kurushaho. Ni ukuvuga ko iyi ndwara rero igaragara mu buryo butandukanye. Umuntu uyirwaye buri gihe aba ari kwitotomba kubera imibereho ye, ahora yigereranya n'abandi. Cyangwa se urwaye indwara abona abantu bose akabasuzugura, akavuga ati uyu nguyu ntabwo ari mu rwego rw'abantu nyabantu, bitewe n'ukuntu ahagaze n'ukuntu ateye. Ikindi kandi umuntu urwaye indwara ntabwo ajya yifuza gusangira n'abandi bantu, yifuza kubaho wenyine, kwisangiza wenyine. Tugeze rero mu gice cya gatatu cy'indwara zihisha mu mutima w'umuntu. Kuko nabivuze, izo ndwara ni uburyarya, ishyari, ibinyoma, urwango rw'iby'umwuka, ubugome, gukunda umuryango cyangwa ubwoko bwawe mu buryo burenze ukwemera. Reka turebe iyi ndwara ya mbere bita uburyarya bw'umwuka. Ubu buryarya ni uburyo bwo kugaragaza yuko uri umurokore, ukizwa, uri umutagatifu, ariko ibyo ukabigaragaza inyuma, ariko mu by'ukuri indani cyangwa imbere atari ko bimeze. Iyo dusomye Matayo ibice 23 umurongo wa 13 kugeza ku wa 19, dusanga ko ariko abafarisayo bari bateye. Mu rwandiko rwa Pawulo yandikiye Abaroma ibice 12 umurongo wa 9, Bibiliya isaba buri mukristo kubaho nta buryarya bumurimo. Uburyarya rero bujya butangira mu gihe umuntu ashaka kwigaragaza uwo atari we. Mu yandi magambo navuga yuko aba ari kubeshya, agaragaza ishusho itari yo rwose imbere. Ni ukuvuga yuko uko ateye n'ibimurimo arabihisha, noneho akagaragaza ibindi bintu kugira ngo abantu bamufate nk'uko bari kwigaragaza, kandi mu by'ukuri atari ko ameze. Donc aba ari kwishushanya, atagaragaza n'ukuri. Bibiliya itubwira yuko indyarya zidafite umwanya mu bwami bwo mu ijuru. Kugira ngo umuntu yivuze uburyarya, nta wundi muti uretse kubaho nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, cyane cyane gukunda ukuri. Nimba ushaka kuva mu buryarya, va mu binyoma, ukunda ukuri, uzakira. Indwara ya kabiri ni ishyari. Ishyari ni indwara y'umuntu ugengwa n'ibitekerezo bye. Umunyeshyari ntanezezwa n'ibyo Imana yamuhaye, ahubwo akeneye no kubona n'ibyo abandi bantu adafite. Kurwanya ishyari ni ngombwa ngo umuntu abe nka Yesu, ntabe nk'uko we ari. Indwara ya gatatu ni kubivuga mu buryo butarambuye cyane kugira ngo nguhe akanya nawe ugomba gusesengura. Indwara ya gatatu ni ibinyoma. Ikinyoma ni ukwemeza ikintu kitari ukuri. Mu Befeso ibice 4 umurongo wa 25 baratubwira ngo twirinde ibinyoma.
ndetse no mu Migani 12 umurongo wa 22 baravuga ngo ururimi rubeshya cyangwa se amagambo y'ibinyoma atuma umuntu aba mubi kandi Imana ntimwishimire. Yohani 8 umurongo wa 44 hatubwira yuko Satani ari we se w'abanyabinyoma bose. Ni ukuvuga yuko umunyabinyoma wese Imana ntabwo ari yo se, Kristo ntabwo ari we se, ahubwo se ni Satani. Iki kintu rero nyamara tugitekerezeho kandi dufata igihe cyo kukirambura muri twebwe, none tuvuge tuti Mana dukiza ibinyoma, dukunda kubeshya beshya. Ubwo rero iyo umuntu yihaye kubeshya beshya aba ari guhindura irangamuntu rye, avuga ati niyemeje rwose kuba umwana wa Satani, se w'ibinyoma. Indwara ya kane ni bya bintu byo kwanga urunuka ibintu by'umwuka. Ni indwara rero yo mu mutima, yihishe mu mutima. Ntabwo ushobora kumenya umuntu ufite urwango rw'iby'umwuka ngo uzamubone n'amaso aya ngaya asanzwe uvuge ngo uyu muntu yanga ibyo. Ushobora kumwibeshyaho. Akenshi iyi ndwara iva mu bigeragezo. Umuntu akageragezwa noneho kugira ngo yihangane akomeze yizere, noneho akavuga ati nizereye Imana iki? Ko abantu badakunda Imana, batizera Imana, batageragezwa nk'uko ngeragezwa, reka mbivemo. Ugasanga rero abanza kubizinukwa by'Imana byose, gusenga, gusoma ijambo ry'Imana, kujya mu materaniro, byose bikamutera isesemi. Cyane cyane wamubwira iby'umurimo w'Imana akaba yanagukubita. Iyi ndwara nayo ni mbi cyane kuko ituma umuntu areba ibindi bintu uko yishakiye, ituma umuntu agira ibitekerezo bitari byo ndetse n'ibyemezo bitari byiza. Iyi ndwara rero ni mbi kuko ituma ubuzima bw'Imana buva muri twebwe, ituma uyirwaye arangazwa n'ibindi, atita ku by'Imana. Kugira ngo turwanye iyi ndwara tugomba kongera kwiringira Imana, tukanezezwa n'ubuntu bw'Imana, tukagira igihe cyo gutekereza ku bugingo bw'iteka, tukagira ukwizera nyako, ndetse tukatura nyabyo, tugafata n'ibihe bihagije byo gusenga Imana. Ibyo bidufasha kwirukana iyo ndwara muri twebwe. Indwara ya gatanu ni ubugome. Bene data bakundwa, Bibiliya nta banga yaduhishe, itugaragariza liste y'abantu batari bakeya, baba abagabo cyangwa abagore, bari abagome. Turareba nk'uriya mwami Akabu, cyane cyane umugore we Yezabeli, bari abagome mu buryo buteye ubwoba. Uriya mugabo Nabale, uwo Dawidi yitaye ku matungo ye mu gihe kitari cyoroshye, ntagire icyo yatwara, nyamara mu gihe Dawidi yumvise inzara avuga ati reka nohereza abakozi banjye bajye kumusaba ibyo kurya, akamwitura inabi. Nabali nawe yari umugome. Uyu mugabo wo mu gihe cy'aba Moridekayi na ba Esiteri witwa Hamani, wemeye gusongoza igiti kugira ngo babambe Abayuda, bica Abayuda, ndetse akandikisha umwami urwandiko rwo kugira ngo bose bicwe. Ni ukuvuga ko tugiye muri Bibiliya, ndetse yewe no mu gihe cya Daniyeli twakwibuka bari abantu
bagiye kumugambanira ku mwami, bigatuma umwami avuga ati umuntu wese utazapfukamira ikigirwamana. Byari biteye hehe? Byari bivuye hehe? Ku ishyari bari bafitiye ba Daniyeli. Bagiye rero kwandikisha ariya mategeko kugira ngo Daniyeli apfe. Abagome ni benshi cyane, cyane cyane muri iki gihe abagome ni benshi cyane, ndetse no mu itorero ry'Imana hari abantu bafite imitima mibi, abagome rwose. Bibiliya iratubwira ngo umugome akubitwa hasi n'ubugome bwe, ariko umukiranutsi abona ubuhungiro ndetse no ku munsi we w'amakuba. Imigani ibice 14 umurongo wa 32. Nari ndi gusoma igitabo nishimira ijambo umugabo yanditse, aravuga ati ubugome nta nshuti bugira, ahubwo buhindukirana na nyirabwo. Ndetse naje gusoma n'undi mugabo witwa Seneke, mu gitabo cye arandika aravuga ngo ubugome bunywa uburozi bwinshi bwabwo. Donc ubugome bwonyine bunywa igice kinini cy'uburozi bwabwo. Urabyumva rero ko umukristo cyane cyane agomba kuva mu ngoyi z'ubugome, kuko zitambikiranye n'ubuzima bwa Kristo. Muri Petero wa 2 ibice 3 umurongo wa 6 Bibiliya iravuga ngo abagome bakura nk'ibyatsi ndetse bakaba nk'indabyo, ariko bakaza gukurwaho burundu. Kugira ngo dukire indwara y'ubugome, Zaburi ya mbere ndetse n'imigani ibice 4 umurongo wa 14 kugeza ku wa 15 ni amagambo meza atubwira yuko tugomba kwirinda inzira y'abagome, inzira y'abantu b'imitima mibi. Tugomba kwirinda ubugome rwose, kubwirinda tukabutera umugongo. Nimba wumva mu mutima wawe ugira ubugome, cyane cyane iyo warakaye ukavuga uti ndakora iki ngiki, burya ni ubugome buri kugukoresha. Donc bwitwaza umujinya, ariko bukavuga ati ndagera ku cyo ngera. Umuntu w'umukristo rwose ushobora gufata umupanga ukagenda ugatema umuntu. Umuntu w'umukristo rwose ushobora gufata sinzi ikihe gikoresho ukagenda ukavana urubibi ukarwangiza ukarwegezayo, kandi uzi ko atari ubutaka bwawe. Tubireke, ni indwara mbi. Turangirize rero ku indwara ya nyuma yerekeye gukunda umuryango cyangwa ubwoko bwawe mu buryo burenze ukwemera. Bene data, buri muntu wese afite umuryango yavukiyemo, kandi buri muntu wese afite ubwoko yavukiyemo. Mu by'ukuri nubwo bitoroshye gusobanura, ariko burya nta muryango mwiza uruta undi. Mu miryango yacu yose dufitemo inenge, ni nko mu moko yacu. No mu moko yacu nuko nta muntu uhitamo ubwoko avukiramo bivuge, nta n'ubwoko buruta ubundi. Iyo urebye neza, cyane cyane abantu bakoze isomo ryitwa anthropologie culturelle, uri kureba rero mu moko yose yo mu isi, usanga buri bwoko bufite inenge zabwo, bufite imico myiza yabwo, bufite n'imico mibi yabwo. Ubwo rero ntabwo twagombye kwicana cyangwa se kwangana biturutse ku miryango, biturutse ku moko. Nimba se ukunda umuryango wawe wagize ngo ni icyaha, ntabwo ari icyaha. Ariko nimba ukunda kuruta uko ukunda n'indi miryango, nimba ukunda kuruta uko ugomba gukunda Kristo, ubwo biba bibaye bibi. Nimba ujya ufata ubwoko bwawe sinzi ubwo ari bwo, nimba uri Umushinwa
nimba uri umuyuda, nimba uri navuga ngo se amoko ni menshi mu isi. Nirinze kuvuga y'iwacu kuko yenda ibya politiki byatumye abantu batumvikana. Franchement, nimba turi abana b'Imana, ntabwo twagombye kwangana biturutse ku moko cyangwa ku turere twavutsemo. Mbivuge gute se? Bibiliya iratubwira muri Matayo 19:29, ni Yesu wabwiraga inteko y'abigishwa avuga ati, umuntu wese uzava kubera izina ryanjye, uzava ku bavandimwe be, barumuna be cyangwa bashiki be, kuri se, kuri nyina, ku mugore we cyangwa ku bana be cyangwa ku bye, ari amasambu, ari ubutaka, azabona inshuro 100 kandi azahabwa n'ubwami bw'Imana. Bishaka kuvuga yuko tutagomba kwiyatasha, tutagomba kwiyomeka cyane ku bintu Imana itemera. Nari maze kuvuga yuko nimba par exemple turi mu itorero, tugomba kumenya yuko Petero wa mbere ibice 2:9 hatubwira yuko turi umuryango watoranijwe, Imana yaduhisemo kugira ngo twamamaze amateka yayo, twamamaze ubutumwa bwayo. Twabaye umuryango umwe rero, nta muyuda nta n'umugireki. Sinzi nimba tugisoma ijambo ry'Imana. Ibi bice biturimo, izi ntambara ziturimo, zihereye ku moko, zihereye kuri za rangs sociales, ngo ntabwo twamwakira mu muryango wacu, ngo ntabwo yarongora umukobwa wacu bitewe no ku muryango wabo utazwi cyangwa se udafite ibi n'ibi. Bene data bakundwa, ibyo nimba biri hanze mu batizera Imana, ntabwo byagombye kuba muri twebwe ubwoko bw'Imana. Twe turi ubwoko bw'Imana, ntabwo tugomba kwiyatasha, ntabwo tugomba kwizirikira ku bwoko bwacu cyangwa ku miryango yacu, ntabwo tugomba kwizirikira ku marangi y'impu zacu, ku burebure cyangwa ku bugufi. Turi abantu twaremwe n'Imana mu ishusho y'Imana, twaba abirabura cyangwa twaba abazungu. Ngizi ndwara nagerageje kubona, ngerageza kuzigaho mu buryo bukeya butarambuye cyane, kuko nteganya mu minsi iri imbere kuzandikamo igitabo mu nsengere. Ndumva byari byiza ko, kuko nabivuze mu itangiriro, mu kwifurizanya kurangiza uyu mwaka neza no gutangira 2021 neza, nta kindi nabifuriza uretse gukira, kwivuza izi ndwara zo mu buryo bw'umwuka, tukaba bazima, noneho tukaba turi umugeni wa Kristo utegereje kuzamurwa ku itorero. Yesu Kristo niyo muganga uvura umuntu mu buryo bwe bwose. Icyo ashaka ni uko umuntu wese umaze kumva yuko hari ikintu kitameze neza mu bugingo bwe, amwirukangira akamubwira ati, ni wowe Yehova Rafa nkiza. Uku gukira rero cyangwa se guhindurwa kw'imbere ni processus, ni uburyo Imana ikoresha, ariko byose biva ku muntu wamaze kwimenya ibitagenda neza muri we. Matayo 11:12 na Luka 5:31, Yesu ubwe yaravuze ati, ntabwo ari abiyumva ko bameze neza bakeneye umuganga, ahubwo abarwayi nibo bakeneye umuganga. Ni ukuri, ndifuza ko mu matorero yacu twamenya indwara turwaye. Ndifuza ko mu bihugu byacu, mu miryango yacu,
twamenya indwara turwaye, noneho tugatonda umurongo tukajya mu mutima wa Kristo, tukajya muri infirmeri, tukajya mu bitaro bya Kristo. Avura neza, nta ndwara yigeze imunanira. Avura umutima, avura ibitekerezo, avura ndetse n'indwara z'umubiri. Yenda waba urwaye indwara z'umubiri, ndasaba ngo Umwami Imana Yehova Rafa agukize mu izina rya Yesu Kristo. Yenda waba ufite indwara mu bitekerezo byawe, ndasaba kugira ngo Umwuka Wera akugenderere, akujyane mu bitaro bya Kristo Yesu Kristo, mu izina rya Yesu. Ibitekerezo byawe birimo imvurungane, Imana ibigorore. Ndasaba kugira ngo izi ndwara zose tumaze kurondora, ari izi ngizi namaze kurondora, ari nizo ntashoboye kumenya, ariko zitwihishemo cyangwa zitugaragaramo, mu izina rya Yesu Kristo, mbere yuko turangiza uyu mwaka, buri muntu wese ajya mu bitaro bya Kristo akivuza agakira. Ndasaba ngo indwara zose zitumye umurimo w'Imana mw'iki gihe utakigenda neza nk'uko byagombye kugenda, kubera uburyarya, kubera amashyari, kubera ibinyoma, kubera inzangano, kubera ubugome, kubera iby'amoko n'uturere, izi ndwara zose zituvemo mu izina rya Yesu Kristo. Ndabifuriza kuba bazima mu izina rya Yesu Kristo. Ndabifuriza gukira mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri mu izina rya Yesu Kristo. Kristo Yesu yikoreye ibyaha byacu, ndetse Yesaya 53:6 aratubwira ngo imibyimba ye niyo adukirisha. Imana rero idufashe gushyira mu bikorwa izi nyigisho, tumwishyire buri muntu wese ku giti cye, yishyira Imana, amubwira ati nyamara Mana, iri jambo ryawe umukozi wawe amaze kuvuga ni iry'ukuri. Mfite inenge yamboreyemo, ntako ntagize ngo imvemo, nakoresheje uburyo bw'abantu ngo imvemo, nakoresheje system abantu bambwiye ngo imvemo, nashatse kureka ibi n'ibi ntabwo byashobotse. Nje mu mashini yawe, nyuza mu cyuma cyawe, mvuza ijambo ryawe, mvuza ubuntu bwawe, mvuza imbaraga z'Umwuka Wera, mvuza inyundo yawe, umpindure mbe mushya. Mu kurangiza, nongeye kwifuriza buri muntu wese kurangiza uyu mwaka w'2020 ari muzima mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo bw'umubiri. Noheri nziza nk'uko tumenyereye kubivuga, umwaka mwiza w'2020. Uwiteka Imana dukorera, Imana ya Bibiliya, Imana yaduhaye kuganira aya magambo meza, Imana itugejejeho iyi disikuru, Imana yo mu ijuru, Imana ikiranuka, itugirire neza none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.